nibitavuzwe n'umwe ndetse byongeye kugaruka kugeza ubone ibinyamakuru bihambaye cyane ndetse binakomeye cyane byandikirwa ku mugabane wa Afrika muri rusange ko Republika ya Demokarasi ya Kongo n'ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi wise Faki Beto ko nibadahagarika kongera kuyumvisha neza ko igihugu cy'u Rwanda ari cyo cyagabye ibitero ku butaka bwa Kongo ndetse ko n'igisirikare cya M23 ngo gikoreshwa n'abasirikare ba RDF w'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Kongo buri mu byago bikomeye kubera impamvu ki ibyo byose byongeye kugaruka mu busesenguzi bwimbitse bw'ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bimaze kugira ku rwego rwa igihugu cya Kongo kibura ubukontrolozi kubera guhora bishiramo ko u Rwanda rwo rwagabye ibitero ku butaka bwa Kongo ndetse ko banashaka kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda. Ibyo kurwana intambara ebyiri byose ngo bizababera ihurizo rikomeye kubwo impamvu ebyiri zikurikira kandi ngo n'ubutegetsi bwa Kongo bugomba kujya mu kaga gakomeye. Turabisesengura neza turabifite muri aya makuru twamaze kugutegurira. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande tayari byavuzwe riratashe dore ko byavuzwe neza ku butegetsi bwa Kinshasa wari kare nifatwa nta kindi bazahita bitabaza atari kwikura musoni bavuga ko ubutasi bwa Uganda n'ingabo za Uganda ngo ziri muri Beni muri operasiyo yiswe Shuja bafatanyamo n'igisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo bazavuga neza ko ngarizo zafashije M23 ndetse ngo n'ubutasi bwayo ngo gukora ibikushoboka byose bakabona ibikorwa bikenewe byose byo kugira ngo bafate aka gace. Ibi byose byatangiye gushirwa mu bikorwa neza neza nkaho bya biri ku murongo mu kwikura muso ndetse no guhakana makuru kugeza ubu yemeza neza ko abajenerali n'abakora ibikorwa bya gisirikare neza muri Kivu y'Amajyaruguru cyane cyane muri aka gace kugeza ubu M23 yamaze gucakira batumvikanye ku by'ibikorwa bya gisirikare ndetse no kutumvikana ku borere kubera ubwinshi bw'abasirikare bagiye bava mu bice bitandukanye ndetse ngo bamwe ntibumvikane no kundimi. Ibyo byose byamaze guhakanwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ahubwo bashira ku mwanya nimero ya mbere ubutegetsi bwa Uganda ndetse n'ubutasi bwa Uganda n'igisirikare cyo Uganda UPDF ko aricyo cyafashije neza abasirikare ngo ba M23 gufata wari kare. Propaganda ikomeye cyane yongeye gukwirakwizwayo imeze ite katuze tuyigarukaho 5/5 ariko nanone ku rundi ruhande nano si ubutegetsi bwa Kinshasa buyobowe na Faki Beto burakurikiza isiki kugira ngo bwikure musoni ko busebeye wari kare abaturage ndetse n'abayobozi bamwe na bamwe bagatangira gutakariza ikizere ubuyobozi kugeza ubu bwa gisirikare ndetse n'igisirikare cyabo ko kitazigera kugeza ubu kivana M23 kuri ubu butaka ibikoresho byose bafite ndetse kugeza ubu ngo n'ubuyobozi bafite ngo byose birayobora nabi ndetse kugeza ubu biragaragaza neza ko ngo nabashigikiye ko M23 yigarura ibindi bice no kuvuga ngo bari inyuma kuri M23 mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'ibikorwa kugeza ubu M23 ikomeje kugaragaza. Ubutegetsi bwa Kongo rero ngo gukora iki ubu gisekedi ngo yabuze yacira na yamira ariko nanone ngo harundi mupango ukomeye cyane nawo turaje tugarukeho Kinshasa yongeye kubivugaho. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande hashize iminsi tugarutse ku nkuru yemezaga neza ko bita Joao Lourenco yari yavuze ko Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida Félix Antoine Tshisekedi hari gukorwa ibishoboka byose ngo bongere bahurire mu nama kugeza ubigomba kubahuza mu gihe igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo cyari cyamaze kwigarama iby'ibi biganiro ndetse kikemeza neza ko kidashobora kongera kuganira n'u Rwanda mu gihe ngo M23 dambitse intwaro hasi. Tshisekedi yabaremeye akisubiraho agapfukamira neza neza Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akemeza neza ko ubu ibikorwa byose biri mu burasirazuba bwa Kongo igihe cyose atakora ibishoboka byose kugira ngo aganire n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda bitarangira koko. Ese ni iyihe mpamvu kugeza ubu Joao Lourenco yize ko ibiganiro bizaba? Ibyo byose nabyo bikomeje gusesengurwa neza 5/5 byose bikubiye mu makuru akomeye kandi atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kugarukaho neza. Niyo mpamvu tugutumiye inshuti yacu akadasohoka wereyo sengongeruze duhure hano ku muyoboro mugari makuru agezweho turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze wibuke kubana natwe ukanda subscribe kuri kure buto mutu kukure no kunzugira tujye tubana 5/5 muri izi nkuru zikomeye tugwaye ikaze. Nibinyamakuru bikomeje gutigiswa n'inkuru zihambaye cyane ziva ku butaka rwa Demokarasi ya Kongo ku bijyanye n'imirwano ikomeje guhuza leta n'igisirikare cya M23 ariko by'umwihariko bagira ku busesenguzi bwimbitse ku bijyanye na politike y'uburyo ki ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi bufata umutwe wa M23 ngo rwasigara rutanzitse kuko bakubita batababariye bitewe n'ukuntu ngo buvunira mu mavi bwongera kwitsa ku Rwanda kugeza ubu neza neza ko ngarirwo rwateye ubutaka rwa Demokarasi ya Kongo ngo bugakoresha igisirikare cya M23 ngariko ngari ingabo z'u Rwanda ngo ziyobore iki gisirikare mu buryo bweruye. Ibi byose rero ni ibikorwa kugeza ubisobanurwa kwinshi ariko cyane cyane ngo bakabigira indani mu mizi bakavuga neza ko ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi bwamunzwe neza neza ngo n'ingengabitekerezo ya genocide n'ivangura rihambaye cyane ry'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ku butaka rwa Demokarasi ya Kongo ngo batemera ko bafite ubushobozi buhambaye cyane ngo bwo kurwanya igisirikare cya leta ngo kugeza ku rwego rwaho imirwano igeze ubu naho ibikorwa bya gisirikare bigeze ubu neza neza leta yibonera
gutsindwa umunota ku wundi n'isaha ku yindi yamburwa ibice byose bitandukanye muri teritwari zitandukanye zibarizwa neza muri Kivu y'Amajyaruguru umutibiteye biterero n'amakuru yihutirwa cyane yemeza neza ku butegetsi bwa Kongo kugeza ubu igihe cyose ngo butabona neza ibyo bikorwa bya gisirikare biri kubera muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse ngo banabisesengure ngo banabibone neza musura kugeza ubu isi yose bibonamo hatagendewe kuri raporo z'ibicupuri zikomeza gukorwa n'impuguke z'umuryango w'abibumbye UN izemeza neza ku Rwanda ngo rufite abasirikare ndetse ngo nibikoresho ku butaka rwa demokarasi ya Kongo ndetse Kongo ari narwo rurwana neza neza ngo ku gisirikare cya M23 mu rwego rwo kugira ngo gitsinde leta mu buryo bweruye ibyo byose bizakurira kaga gakomeye ubutegetsi bwa Kongo ndetse bushiduke bwaratakaje neza Kivu y'Amajyaruguru icikemo kabiri byanya byo nkuko Colonel Nanga akomeza kubihamiriza ubutegetsi bwa Kinshasa kugeza ubu ngo kubasezeranya neza ko abavugure mu rw'ikinyarwanda bagiye bahungira muri Uganda ndetse n'u Rwanda bagiye gutahurwa bakavanwa aho bari kugeza ubu ngo bakazanwa kuri ubu butaka ngaho bahoze ndetse bakongera kwerekana neza ko ibikorwa byabo bya gisirikare rwose ngo birenze ibya leta ku rwego rwa nyuma aho barwana ukwezi kose ariko igisirikare cya leta bikarangira gitsinzwe n'ibikoresho bihambaye abacancuro ndetse n'abasirikare bose ku rwego rwose icyo cyose ngo ni gihamya ntashidikanya ko ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi buri mu byago bikomeye ariko ngo bukaba butabibona bitengo no guhumwa n'amaso n'ubutegetsi ngo bwamunzwe neza ngo na politike ngo gushaka kuvangura moko no gukora jenoside ikomeje kugenda ngwenyigezwa n'aba FDL bari ku butaka rwa demokarasi ya Kongo kugeza ubu u Rwanda ntiruhema guhakana neza ko nta bufasha kugeza uruha igisirikare cya M23 ndetse ko arabavugura imigwi y'ikinyarwanda biyemeje kwirwanaho noneho mu mbaraga kugeza ubu bahagurukanye ziteye ubwoba cyane ariko u Rwanda rukanongeraho ko nibyo barwanira rwose byumvikana ko ndetse n'ubutegetsi bwa Kongo rwose rubyemerera ko ubutegetsi bwabo kugeza ubu bufite ivangura rikomeye ryazanwe na FDL iri kuri ubu butaka ikomeza gushyigikirwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bweruye kandi bikaba bizwi neza cyuko uba aba barwanyi basize bakoze jenoside ku butaka bw'u Rwanda kugera ku butaka bwa Kongo bakidegembya bagahabwa ibikoresho bya gisirikare kugira ngo batangire bice neza abatutsi ibyo byose ari ibikorwa byashyigikiwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa bityo ingaruka kugeza ubu ziri kuba z'abarwanyi biyemeze kurwana nk'abashaka neza neza kubona iwabo hafite amahoro ibyo byose badakwiye kubirenganyiriza u Rwanda ndetse badakwiye kubigira umutwaro w'u Rwanda ariko Tshisekedi ngo kubyumvisha bikanga ari nako kaga gakomeye kugeza ubu arimo kari kumvikana mu bikorwa kugeza ubu byose bikomeje kugaragara mu burasirazuba bwa Kongo kugeza ubu kandi ubutegetsi bwa Kongo buri mu byago bikomeye ku ngingo nyinshi zose twagarutseho haruguru igihe cyose butamenye neza ko abarwanyi bagomba kumvwa ndetse bagahabwa ibyo bakeneye byose kugira ngo ibikorwa byabo bya gisirikare bihagarare ibitari ibyo ngo ubutegetsi bwa Kinshasa rwose buzahomba Kivu y'Amajyaruguru nta kabuza kandi ibyo birimo biraza isa ku yindi n'umunota ku wundi kuko ibice by'ingenzi M23 kugeza ubu yakabaye ifata kugira ngo ibyo byose bigerweho biri kugenda biza dore ko ubu ngubu Kanyabayonga ariko gace ka nyuma kugeza ubu kari gasigaye kugira ngo M23 ngo ibikorwa byo byose bijye ku murongo ubundi bone neza ko yabona ibikorwa byose byo bishoboka maze ubundi yegeze imbere abasirikare imbere maze ubundi kubiteta babari abasirikare ba Kongo ivumbire tomoke ibyo byose bikagaragaza nkaho Kongo iri mu byago bikomeye byanyabyo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mwabantu mwe ibyavuzwe riratashe nyuma yuko ubutegetsi bwa Kinshasa bwakomeje gutangaza neza ko nta bundi buryo kugeza ubu ngo busigaranye bwo kuzikura musoni buretse ko ngo Kanyabayonga iyiza gufatwa bitewe n'imbaraga leta yari maze gushora muri aka gace zitagira ingano ngo nta bundi buryo yagombaga kubikoramo atari uko bagombaga kuvuga ku Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda bifatanyije maze ubundi ngo bagatanga amakuru y'ubutasi yeruye byatumye Monisco igisirikare cya leta ndetse n'abacancuro bari ku rwego rwa nyuma bari ku butaka bw'iki gice ndetse bose ngo bahu bakava byanyabyo batsinzwe mu buryo bweruye ndetse na leta ikabyitangariza na radio ifashwa n'umuryango w'abibumbye ECAP ikabigarukaho kugeza kuri aka kanya kikaba ikibazo cya nyuma gikomeye cyane gikomeje kwibazwa leta kugeza ubu ikomeze gutakarizwa icyizere ngo n'abayobozi bayobora neza neza muri iyi leta ariko cyane cyane by'umwihariko iki gisirikare cya FARDC ngo gikomeza kugira abayobozi batumvikana cyane cyane mu bijyanye n'indimi ubuyobozi ndetse ngo no gushorwa ku rugamba abasirikare b'abanyabwoba mu buryo bukomeye cyane ngo ku buryo n'abacancuro ngo bari uburyo cyabo basirikare ngo biki gihugu batarwana ngo nabo bahitamo guhita bakuramo akabo karenge bityo noneho ngo ibyo bikorwa bya gisirikare byo kwizirika byose bikaba birangiriye aho ngo bityo na Sadeke ndetse n'abacancuro bose bazanye nta kintu bazigera bafasha ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bweruye ubu ngo Repubulika Demokarasi ya Kongo n'ubutegetsi bwabo nyuma yuko bafatanya gace kitwa Kanyabayonga n'imbaraga bahashize n'ibikoresho bahashize M23 ikongera ikabyigarurira abaturage bakagaragaza ko bari bayinyotewe batangiye gushinja ubutegetsi bwa Uganda ndetse n'ubutasi
bwa Uganda kari bwo koko ngo bwatanze abasirikare bavuye muri teritwari ya Beni aho barwanya umutwa wa ADF naro muri bya bikorwa byiswe operation yiswe Shuja ifatanyamo n'igisirikare cya Kongo FARDC. Amakuru dukesha neza ibinyamakuru byo mu Republika ya Demokarasi ya Kongo byemeza ko 23 ngo itari kwifasha igisirikare cya leta cyari kiri ku rwego ngo ruhambaye rw'ibikoresho karundura byabyarazanwe muri ako gace ngo bityo ko ubutegetsi bwa Uganda ngo bifite mu kuboko gukomeye muri bikorwa byose bya gisirikare byumvikanye kugeza ubu byakomeje gushigisha Kinshasa mu buryo bukomeye bikanicaza ku meza abayobozi bongera kumva ibyo bashobora kongera gukora ngo 23 kugeza ubu ngo itakomeza kugarura icyubahiro ndetse ngo inagarura imiti bakugeza ubu ngo yabatuye Republika ya Demokarasi ya Kongo kugeza ubwo ngo yongera neza neza ngo gukaba muri bice byose ku buryo FARDC itazabona himenera mu buryo bweruye. Amakuru kugeza ubu atugeraho aremeza neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa buri kwikura muso ni bugerageza gushaka bo bwegeka ibyo bitero ariko by'umwihariko ngo bakabyegeka ku gisirikare cya UPDF cya Uganda karicyo cyafashije 23 gufasha Kanyabayonga byo byamaze kwemezwa. Ariko se nanone ubutegetsi bwa Kongo bugiye gukurikiza hiki nyuma yuko bukomeje guseba bikomeye muri bikorwa byose bya gisirikare. Patrick Muyaya mujoro rishira kuri uyu wa 30 z'ukwezi kwa gatandatu ku nyubako Paris de Nation ikoreramo umukuru w'igihugu Faki Beto ari kumwe no kuri ingabo bwana Christian Chiwewe Songwesa n'abandi bayobozi bakuri iby'ibikorwa bya gisirikare habasokora de na sokora ya kabiri bose bongiye kugaragara bavuga neza iby'amagambo akomeye cyane bemeza neza ko igisirikare cyahawe uburenganzira ngo ndetse ngo n'imipaka ntarengwa yo gukoresha ubushobozi bwose ngo bw'ibikoresho byose ngo bafite ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ngariko ye 23 karimburwa burundu ngo ntiyongere kumvikana ko ngiri kubona insinzi bahumuriza abaturage ngo leta yafashe umwanzuro yuko ngo igisirikare kigomba kwigenga kigakora ibikorwa byose bya gisirikare kitabanje gusaba amategeko ngo hejuru ibukuru kwa president Félix Antoine Tshisekedi ngo bagakora ibikorwa byose ngo bigamije gutuma 23 ngo kugeza ubisubira inyuma ngo ntawe yirukanye kuko ngo intwaro FARDC ngira zifite ngahubwo ngo ikibazo ngo n'uburyo zikoreshwamo ngo mu buryo kugeza ngo butahawe neza ngo garanti ngishobora gukoreshwa n'igisirikare ngo igihe cyose kibyumvira ndetse ngo n'igihe cyubishakira ngo ibyo byose ngo byamaze gukomorerwa. Iyo gahunda rero ngizatuma 23 ngibona ko iby'imikino byashize ngo nyuma yuko abayobozi bagiye bagaragaza kutumvikana ngo bari ruhande rwa gisirikare ngo ruvuga neza ibyo rwumva rugiye kujya ruhabwa ibikoresho bya gisirikare ngo ubundi rugiye kuri bikoresha ngibyo bishaka ibyo byose ni gahunda nshya ngo igisirikare cya leta ngo cyamaze kwiha kugira ngo abaturage ngo batuze bo kubona ko 23 ngisumbya ubushobozi leta ngo bityo rero ngo leta nayo igomba gukoresha uburyo bwayo bwose bushoboka amazi ubundi ibikorwa byose bya gisirikare ngo bikongera gusubizwa ku murongo kandi ngo bikagenda neza ku buryo ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bugomba kongera guhabwa icyubahiro muri ibikorwa byose bya gisirikare byamaze kugaragara nkaho koko ngo leta yatsinzwe mu buryo bweruye ibyo byose ngo bigiye kugarurwa ku murongo. Ese koko nanone turongera twibaze ku kibazo gikomeye kugeza ubu cyakomeje kumvikana hagati y'u Rwanda ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo iryihura ry'abakuru b'ibihugu barimo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida w'igihugu cya Kongo Félix Antoine Tshisekedi ryakomeje kunanirana mu rwego rwa nyuma maze ubundi si yose ikongera kwemeza neza ko aba baperezida bari muri hagati na hagati ariko cyane cyane ngo Kongo yo ikaba iri gutegura intambara ku Rwanda ngo kubwiye mpamvu ngo ikaba ariyo mpamvu ngo ibidashaka ku Rwanda ndetse ngo ntishake na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ko bahura biganiro kugeza ubu birimo muhuza wiswe Joao Lourenco uyobora igihugu cyangura kinafite kugeza ubu ububasha ngo bwinshi muri ibikorwa byose ngo bikomeje kubera mu rasirazuba bwa Kongo kubera ko ngo abasirikare ba SADC ku tegeko rya Joao Lourenco bamaze kongerwa kugeza ubu nkuko yabitangaje ubwe. Amakuru dufite kugeza ubu nuko muri iki cyumweru guhera ku tariki ya 25 Joao Lourenco ari mu gihugu kugeza ubu cya Cote d'Ivoire nibwo atangarije abanyamakuru ko Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na mugenzi we Faki Beto bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bahurire mu biganiro byongera gutuma kugeza ngo barebera hamwe uburyo kinga intambara yahagarikwa mu burasirazuba bwa Kongo hifashishijwe ibihugu byo mu karere. Ariko ikibazo kikaba kimwe, ubutegetsi bwa Kongo bumaze igihe kinini bukwepa ibiganiro kugeza ngo u Rwanda rushobora guhuriramo ndetse n'iki gihugu ndetse bagakwepa icyo ari cyo cyose ngo cyabahuza n'ubutegetsi bw'u Rwanda ngo kubera bazi neza ko bari gutegura intambara ndetse bikanavugwa neza ko Faki Beto ngo kugeza ubu yagiye yisubiraho gake gake ndetse ngo n'abamushatiriza kudahura n'u Rwanda ngo bamaze kubona neza ko ngo nta bundi buryo kugeza ngo bwakoreshwa buretse gutuma ngo u Rwanda rugire uruhare rukomeye cyane mu kumvisha Republika ya Demokarasi ya Kongo k'ibikorwa kugeza ubirimo yibeshe cyane ko igomba gushira agapira hasi ikemera ko ibikorwa byayo bya gisirikare byananiranye ikemera karere kakayifasha ndetse na EAC ibitari ibyo rwose zahora mu runyegenyege rwo kumva neza ko ibice byayo byose biri gufatwa n'abasirikare ba leta bari gukubitwa ndetse gupfukamira Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ubu nibyo gisirikare ari gushaka gukora maze ubundi ngo nawe ngo akumva bisebetse cyane nyuma y'amagambo yo kwihana ndetse no kwivuga ukundi ibyo byose bikamugaragaza
kwitangaza nk'umuntu kugeza ubu udashobotse muri bikorwa byose by'ubuhuza no guhagarika intambara mu burasirazuba bwa Kongo akagaragazwa nk'umuntu kugeza ubu wakomeje gushyigikira ibikorwa by'intambara no gushyigikira amahoro ndetse n'itegeko ry'abaturage bakomeje kumvikana mu burasirazuba bwa Kongo bikamujyaho isaha ku yindi n'umunota ku wundi gusa iby'intambara byo gutegura ku Rwanda byo rwose amaze kubona ko bidashoboka kuko kugaba ibitero ku bantu babiri ndetse batandukanye bari mu Rwanda ndetse ngo akisukira na E23 ibyo rwose ngo kuzabitsinda ni ikibazo gikomeye ngahubwo acunze nabi yamburwa n'igihugu cyose.